Radio umwe munsi turi kuwa kane tariki 15 z'ukwezi kwa munani mwaka 2024 batwinjiye muri studio za radio umwe tumanuka mu kigo cy'u Rwanda aho tugiye kureba ibyaranze iki cyumweru twatangiye aho twakomeje kugenda tubonamo ibintu byinshi cyane ariko bigenda biza bigaragara buri munyarwanda ibyo twagiye tubabwira ko ari ibijyanye n'irahira cyangwa kurahira kwa Paul Kagame kuri manda ya kane ndetse tureba no mu bijyanye byo kwakira indahiro za Premier Ministre ndetse n'abadepite ngirente ibi byose ukabyeye bigaragaza ko hari ibintu birimo bigaragaza ko mu by'ukuri twinjiye muri manda y'ibibazo gusa manda ya kane ya Paul Kagame yugarijwe n'ibibazo bikomeye cyane aho tubona ko yagize ikibazo diplomatique aho turimo kubona ko aho mu irahira ryiwe twabonye ko mu by'ukuri mu bijyanye na diplomasi bibona ko mu by'ukuri ubutegetsi bwa Paul Kagame turimo tubona ko bya bifi binini bya bihugu binini cyane byari mu izo ngufu n'ubwo butegetsi bitangiye kugenda bimushyira mu kato byose kandi ntaharimo kuva karimo kuva mu bintu yagiye asabwa gukora akagenda we arushaho kugenda bitera umugongo aho yaba Amerika yaba ONU yaba Metro European bakomeje kumusaba kuvana ingabo za RDF muri Congo kuko twese tubizi ko nkuko twaza abantu twabonye kuri radio imwe murabizi neza ko iriya M23 ntayibaho ni umbrella cyangwa umutaka RDF yitwikira imaze gukrosinga border yambutse umupaka ibyo byose ko ari ibintu rero umuntu ko mu by'ukuri byo twabwira duti ni muta Paul Kagame arwana intambara za Autriche aho Autriche cya kinyoni cya Autriche gishe umutwe ariko wa mubyimba wacyo umuntu wose ugasigara hanze kibwira ko kihishe byarangiye ko rero kuri iki jambo yahavugiye bigaragara ko mu by'ukuri ari byinshi cyane yabwiwe mbere y'irahira ryiwe cyane cyane ko bamwe mu baperezida mu bahaje mwabonyemo mu bo twavuga nk'umuperezida Lorenzo wa Angola Lorenzo wa Angola ndetse twabonye na Madamu Suluhu Hassan wa Tanzania tubona na Ruto wa Kenya ariko mbere y'uko ibirori biba byo kurahira cyangwa kwimikwa kwa kane kwa Paul Kagame tukaba twarabonye urugendo rwa Ramaphosa i Rwanda bigaragara ko byanze kunze hari message Kagame yabwiwe mbere y'uko ajya kurahira bukeye bwaho kwaba ari byo byajemo n'ijambo wabonaga ko risa n'aho ritateguwe kuko ubundi yagombye kuba ari umuntu waje aza kurahira afite yerekana ibyo azakorera abanyarwanda mu myaka ikurikiyeho ariko mukaba mwabonye ko mu ijambo ryiwe yaje ahubwo ikibazo cyiwe ari Congo ikibazo cyiwe ari intambara zahariya muri Congo ibi byose ukabona ko mu by'ukuri ari ibibazo bimuremereye cyane ko tubizi yuko ni manda ya kane yihaye komite internationale bamubwiraga bati Paul Kagame hari hageze ko kureka ufungura urubuga rwa politike cyane ko mubizi ko ubwo Blinken yazaga mu Rwanda yaje afite ubutumwe bugera kuri bune akaba ari ubwo butumwe yagejeje kuri Kagame aho yamusabaga kuvana ingabo za RDF muri Congo agafunga umuntu wita Paul Sabagina agafungura imfungwa za politike ndetse agafungwa n'urwego rwa politiki mukamwe yabonye ko rero mu bijyanye n'ubufungwa bw'urwego rwa politike akaba n'ubundi yarakomeje kwangira ingabire kuba yakwandikisha ishyaka rye nawe akaba yakwimamaza akaba yarangiye Diane Rwigara nawe yarangiwe ibi byose ukabona ko umugabo we gumya gutinya ikintu bita opozisiyo kandi kuko ni mu gihe
ibipfa ni byinshi cyane kubatinya umuntu wamucalenjinga cyane cyane ko ibintu bigaragarira buri wese mu ijambo yavuze akaba yarakomeje gusa naho agaragaza umujinya ariko nkatwe tumenyereye gusoma muta Paul Kagame iyo hari ibintu yabwiwe kandi bitari en faveur yiwe yabigaragariza mu mujinya bafite mukamwe arumvishije ko ubwo yari muri seremoni yo kurahirira kongera kuyobora manda ya kane yarayikomye ibihugu bikomeye ngo bigume bimusaba ibyo adashobora kuzakora akaba ibintu bigaragara cyane ko rwose mu by'ukuri buriya iyo ibintu bimumereye nabi nibwo mumubona afite ubukana bwinshi atukana cyane agira gute ariko tukibaza tuti nk'abandi banyagitugu bose twarabibonye Saddam Hussein ubwo yari afitanye ikibazo n'abanyamerika nawe ni nka biriya yavugaga yitwikirije bya 1950 by'abarepublikani gad bari Bagdadi ikaba naravuga ati rwose baturage ba Iraq muhaguruke tukubita umunyamerika tukisuzugura ikawa turakarambiwe n'iki uko byaje kurangira murabizi bamuvanye mu mwobo mu bita Kadafi nawe ubwo bari hafi kumutera batangije intambara n'abatizo mbeba ndi buze kuza kuba nzi kurura muri Bagdad muri Tripoli na uko byaje kugenda bamuvanye munsi y'ikiraro ibyo nabyo mukaba mubibona ko umuntu Paul Kagame nawe muri divorce na ba maître biwe ba master biwe barangije guca mu bano kandi ari bimo bigenda bigaragara nubwo bakomeje kugenda basa n'abapfukapfuka kugira ngo rubanda abanyarwanda batamucishamo amaso ariko abo twagomeje kugenda tubana kuri radio umwe ibi byose murabizi ko ibintu twagiye tubereka ko dukuri ku rugamba kuri rwa diplomasi yari ahantu dukumya kureba biba bitambuka byose irahira ariko warabonye ko ryari ririmo uburakari bwinshi ryari ririmo ubwishongozi ariko budafite aho bushingiye hariho kwihagarara ariko mu by'ukuri mu mutima uko ahagaze mu mutima ushobora kubibona bimusohokamo ahatinyuka akavuga ngo ibyo bihugu ngo bya super power ngo ntacyo bibabwiye ntibizabategeka ntibizagira gute n'iyo Kongo ntazavamo ibintu nk'ibyo byose aho ari ubona ko mu by'ukuri kandi ko bifite ishingiro kuko ubona ko UN nyuma yo kwemeza ya resolusiyo yemerera ko ingabo za SADC zafashwa na MONUSCO MONUSCO byumvisha ko ihabwa ibikoresho n'ubushobozi na UN mu Security Council bakaba baremeje ko mu by'ukuri ziriya ngabo za SADC zigomba gufasha gufata guhabwa ubufasha buvuye muri UN ibi byose bikaba ari byo birimo gusa n'ibitwika mu kirenge nda Paul Kagame na sisiteme yiwe mu burakari bwinshi akaba abonye ko mu by'ukuri nta n'amadelegasiyo yari ahari ikiriya wajya kubona ko kujya kubona amadelegasiyo y'abanyamerika ukabona abanyaburayi y'abafaransa se ibintu babonaga cyane ukabona ko mu by'ukuri mu bita Paul Kagame baba metre biwe cyangwa ba master biwe barimo kugenda rwose bamuhungira kure nta n'ukifuza kuba yafatana selfie nawe ingiye ko rero twagumye kugenda tubwira abantu ko ikintu kijyanye na diplomasi mpuzamahanga igenda aho ariko yitangiye kwa butisa cyangwa itangiye kugera ku ntego byanze bikunze bigaragara buri wese kandi niho twabonye ko mu by'ukuri mwirirahira rya Paul Kagame yagaragaje ko hari umuriro urimo kumutwika mu birenge aho rwose yavuze akari murore bikanagaragaza rwose nawe akatangariza isi yose ko divorce yiwe na bya bihugu bikomeye cyane yajyaga yishingikiriza byamuhaye na za mbaraga ariko icyo ataje gushobora ni uko yahawe amahirwe yo kuba yazamura demokarasi yazamura ibyo twita kwishyura ukizana ariko we akaba arahisemo gukoresha inkoni y'icyuma kugira ngo ashobore kugumya kwigwizaho ibyiza by'igihugu ndetse n'ubwo butegetsi agumya kubwizirikaho rwose akabwizingiraho akubwira ko rwose byanze bikunze nta muntu azabuha mukaba mwayibonye ubwo mu kwiyamamaza yagiye agafata abaturage bose b'igihugu kiboko ikarisha bose ngo berekane ko akunzwe ko adahari nta gishoboka n'ibiki byose ya byose kwari kugira ngo agumye kugura amahanga abereka ko umuntu utapfugama adahari igihugu kitabaho ariko nk'abandi banyagitugu bose niko bamera ba Kadafi mwarababonaga abantu bita ba Saddam Hussein ba Mobutu bariya bose mwarababonye nta itamiro riba ririmo
ariko rero ukurikije ririya jambo yavuzwe, ubona ko harimo ibimenyetso byinshi bikwereka ko umuntu bita Paul Kagame mu minsi ye ya nyuma byanze bikunze n'umubibona ko hari byinshi cyane bitamumereye nabi, ku buryo mu ijambo yavuze abazi gusesengura twarangije kubona ko uwo mugabo ari ku buce, kandi ibyo arimo abwirwa byimaze kumurenga no kwihangana bikamunanira. Ibyo uko twabibonye rero tukavuga tuti reka dutegereze noneho irahizwa ry'abadepite, mu irahira ry'abadepite noneho umugabo akaba yagaciye yongeye kuvuga ati ibyo bihugu bigumya binsaba ngo nimuvanemo ingabo, ibyo bihugu bigumya binsaba ngo ninsaba abahungu bayo 23 bahagarike n'iki byose, ibyo byose arabizi. Ariko umugabo akaravuze ati njyewe hariya nzafata ku ngufu. Ibyo ni ibisanzwe ku bantu bakurikiranye amateka bakaba bazi ambisiyo z'umuntu bita Hitler, nawe nuko yabitekerezaga ko agomba kuzafata Europe yose ndetse akanongeraho Burusiya, cyane cyane ko umuntu bita Hitler yavugaga ko Afurika yo twebwe ngo yagomba kudukuramo isabune, ubundi agasigama Afurika yose nta mwaka ukiriho yadukozemo amasabune. Murabizi muta programme nawe akaba nawe aricaga ukumva ko fatanyije nura muhungu wa Museveni ko bashaka kubaka ampire himatutsi ariko bakayubakira mu gihugu cya Congo. Ibi byose ariko nta mikino ibirimo, utwo duce bashaka gufata akaba duce dukize ku mabuye y'agaciro akenewe n'isi yose, aho cyane cyane aho uko tekinoloji igenda irushaho kuzamuka bagenda barushaho bakenera amabuye ava mu ibyo bice bashaka gufata. Ako ibi byose akaba ari byo twakomeje kugenda tubona ko uko twabwiye tuti iyo umuntu bita Faci iyi ntambara yataza kwimetiriza ngo amenye ko agomba kubanza kuyitangirira kuri front diplomatique ndetse na n'urugamba rwa media, ibi bintu ntabwo byari kuzashoboka. Ibyo twagiye tugera tubwira abo mu gatsiko nk'uko twabwira tuti ikibazo cyo mu karere kiri Kigali, abajya bibwira ngo urabona ngo Amerika ngo inyuma ya Kagame ngo ibiki n'ibiki, ariko abadakurikirana uburyo Abanyamerika bashyira ku gatebe abo bigeze kuba bakorana, ibi byose ni ibintu twakomeje kugenda tubabwira ko bitazihishira muzabibonesha amaso yanyu. Akaba rero mu by'ukuri mu ijambo yavuze haragaragayemo ko mu by'ukuri hari ikirimo kumwirukansa, kandi nawe arimo akibona kugeza ubwo mwabonye na n'irya defile y'abasirikare n'ibiki byose yerekana amaso bagira gute, biriya byose ni ugushaka kwerekana ko ngo abanyarwanda bazarwana mpaka kugera ku banyuma. Ariko umuntu uta programme yababwiye ati twebwe ntacyo dutakaza tuzarwana tuzafata urwana, ariko ibi byose ntawakabyifurije igihugu kuko izi ntambara ashaka kwinjiramo zikaramuka zitangiye, nkeka ko hari byinshi byazangirika kandi bikazagira ibikomere by'igihe kirekire. Ntibyatinze rero nyuma y'iminsi ibiri mukaba mwabonye ko noneho yarahije abadepite ndetse na premier ministre Ngirente, akaba nabwo none mu ijambo yavuze n'ubundi yongerwa ku kibazo cy'intambara zo muri Congo, bigaragara ko umugabo atiteguye kuba yazazana yahagarika ziriya ntambara z'igihugu, kandi kuko biteye ubwoba kuko afite abasirikare benshi. Ntimubone bavuga UN ivuga ngo hari abarenga 400,000 abasirikare bari muri biriya bice ni benshi cyane kuko ntibigeze bavayo, bagumya batraininga boherezayo ni benshi cyane, hari abasirikare bashobora kuba barenga 12,000 tudashyizemo n'abinjira noneho muri M23 bariya abademobozi n'abaturage ba Rwanda bagenda bafata. Ukabona ko mu by'ukuri bibaza uti ese nabavanayo abana ba Rwanda baguye hariya zabwira iki imiryango yabo, bazaba barapfiriye iki, cyane cyane ko benshi bajya muri misi bagiye muri zirya ntambara batanu zisobanuriwe ibyo baba bagiyemo. Akaba rero mu kurahiza nongeye kubigarukamo aho ashaka kubeshya ntabwira abanyarwanda ikibazo kimugenzayo, akaba yarinjiye muri businesses na ba imperialist ndetse n'aya makompanyi akomeye ku isi yose ariyo mu by'ukuri agumya guteza intambara kubera ko aribo baba bafinansa ziriya ntambara. Abatabizi izi ntambara muna zose za ba Kagame na ba Museveni binjiramo ni intambara zu economique ni guerre economique, aho baba targeting ahantu hari ubutunzi arizo za diama, arizo za coltan, arizo za zahabu, noneho bariya ari amakompanyi acuruza izo za minere akaba ariyo atanga finansoma cyangwa amafaranga yo gufinansa izo ntambara, bo bakaba baprofita kugira ngo bacuruze bagure ku biciro byo hasi, ndetse n'izo mbunda burya barimo bacuruza izo mbunda zirwa zirasa n'amabombe ni ibihumbi by'amadolari biba biturika, buriya amabombe arahenda cyane. Ibyo byose ukabona ko mu by'ukuri ari ikintu baba bakreatinze kuko yumva iyo bateje intambara kuri ruhande rwa Congo
Kongo nayo bisaba ko igura imbunda zikomeye, igura ibikoresho bya gisirikare, itunga abasirikare n'iki byose. Ukabona ko mu by'ukuri ba bantu bafinansa izi intambara za Paul Kagame mu by'ukuri baba barimo bacuruza kuri ya triangle, ni ukuvuga ngo kuri kote ya RDF baba bayifinansamo, kuri kote ya Kongo nayo baba bisaba kugura ibikoresho bishoboye kwidefanda, ndetse na ba bandi noneho bakeneye amabuye yo ku giciro cyo hasi nibo batanga ya mafaranga. Ukaba wumva ko mu by'ukuri hari abantu batatu bagumya kuba bungukira muri izo ntambara ziba ziba. Ibyo twaje kubona ko umuntu wita Paul Kagame mu kurahiza yabigarutseho cyane, bigaragara ko ariko n'umujinya mwinshi arimo arawikanira, ariko ntabwo uza yinjiye muri manda, ariko manda y'umuvumo, yinjiye muri manda irimo yamaganwa na komite internationale, yinjiye muri manda aho mu by'ukuri tubona ko nta bayishyigikiye, haba muri komite europeyene, haba ndetse no mu Burundi harimo ikibazo gikomeye cyane, cyane cyane ko umugabo yanze gufungura urubuga rwa politike, aho turiga tumusaba ko yafungura abanyarwanda bakishyira bakizana bakishyira abategetsi. Mukaba mwayibonye ko FPR igumya kwidoderaho abantu bayo abihereza ikagira, ariko umugabo mu kwerekana ko none afite ikibazo akaba noneho yagaciye, akaba yongeye kugaragaza iyindi zina yise bariya bakorana, akaba noneho yabise ngo Abanyarwanda ngo ni indindagire, abadepite abasenateri ngo ni indindagire. Umugabo avuye ku bifobagane ageze ku bipumbafu, ubu noneho umugabo noneho yise abo bayoborana bose ngo ni indindagire. Hari ikibazo tumwe kubona ko umugabo mu by'ukuri narubwiye ngo umugabo ni umusazi, umugabo ni mazimpaka, niba avuga ko abanyarwanda bose ari indindagire. Ibi byose bikomoje mu kuba yarafunze insengero, aye ko izi nsengero kuzifunga abantu twabanye kubira zimwe murabizi, akaba agumya gutinya abapasiteri bagumya kugenda bahanura ko ikibi kigiye kugwira u Rwanda, we akaba ashaka kunyura ku ruhande yerekana ko ngo ari abajura birwa barya imitungo y'abaturage, ariko ibyo kuri ikibazo afitanye na bariya bapasiteri ni ubuhanuzi bwinshi bwagiye butangwa n'abo bitwa abakozi b'Imana, aho bagiye berekana ko ikibi kigiye kugwira u Rwanda ko intambara Paul Kagame yateye muri Kongo zizagaruka mu Rwanda kandi zikagaruka zifite ubukana bwinshi cyane. Ibyo byose bikaba bimutera ubwoba, cyane cyane ko noneho abo bose babihanuye koko nibyo bagiye bahanurira byinshi cyane, kandi ibintu natwe twagumye tugenda tubabwira kuri radiyo umwe ko Paul Kagame agumya kunangira, bamuhaye chance yo kuva ko yava muri Kongo amahoro akanga akanangira, twaberekaga ko mu by'uko bizagenda kose ari ibihano bizaza, kandi bijya kuza bizazira icyarimwe. Mutangiye kujya mubibona ko umugabo atangiye kuba izore, ariko bakaba yahisemo gufata buho abanyarwanda ingwate mu kurahiza abadepite. Rero nangire akaba none yabigarutseho ati ayo madini ntayo nshaka, ntabyo nshaka, namwe ba pasiteri Rutayisire mwari mwihaye kuvuga ngo ngewe ngo ntabyo nzi ngo wenda ngo nzabihagarika. Ayo akaba yabwiye kukaromba ati kukarobanda ati ndabizi ati nta n'ibyo nshaka, atahubwo nabo ngabo batafungiwe ngomba kuzajya ngabana nabo amaturo. Kabona ko umugabo afugukuta umugabo ikibazo afitanye nacyo n'aba bapasiteri ni iki? Nuko se abapasiteri cyangwa abarevera cyangwa ababishopu bafite za Range Rover nk'ize, akaba ariwe wenyine ugomba kugira izo Range Rover. Ese amafaranga avuga bafite n'abarengwa bashobora kuzajya ngabana nabo ngo mbere y'uko imanza zicibwa, kuki yumva ko yazarya ku mafaranga y'ibisuma? Ibyo byose bitwereka ko ari mahisha mu by'ukuri ikibazo nyamukuru afitanye n'aba banyamadini bakomeje kugenda bahanura ko mu minsi iri imbere igihugu cyacu gishobora kugwa mu icuraburindi, kandi bigizwemo uruhare na Paul Kagame na bwa bushoturanyi bwiwe muri ya politiki y'ubushwanyi n'amahanga, aho we yiyemeje kuba umukozi w'aba imperialiste na bya bisambo by'amakompanyi akomeza kubatwara imitungo y'Abanyafurika. Akaba we yariyemeje kuba tipotipo w'umukinyejana cya 2021. Njya nkunda kubisubiramo ko tipotipo ari wa mwirabura wo muri Madagasikari wafatanyije n'Abarabu gucuruza abirabura bajyanwaga mu bucakara mu bihugu byo muri Amerika. Ibi byose rero bikaba ari byo ubona ko n'abarimo abamo buriya, aho tuvuga ko muri Congo intambara imaze guhitana miliyoni hafi 12, ikaba imaze kugira impunzi hafi 600,000 ziri hano hafi ya za Goma. Ibi byose ukabona ko mu by'ukuri ntacyo bayimubwiye,
w'icyo aba ashaka ari inyungu abivanamo, abapfa ntacyo bimubwiye, aho yohereza ntagarabe, nabo ntagarabe, nta mucomu, nta yani comuru ujya ku rugamba abarirwa batwika cyangwa baturitsa hariya nta barimo. Ariko byose ukaba ari byo twemye tubwira abanyarwanda ngo bafashwe bugwate, si uko batayibona ahubwo ni uko bazubukana n'ubwicanyi bw'uriya mugabo. Ariko bo mu gatsiko bo barya kwa ayo mafaranga babasaraundinze bagabana kw'ibyo bisaho n'ibiki byose n'amaraso, kuko iyo tuvuze ko ibyo byose bivamo ari abana b'abanyarwanda baba baguye mu izo ntambara bajya kwiba ibyo byose no kurwanira ibyo byose, ariko byamara kugaruka ukaba utabonaho ababyeyi bo mu miryango yabuze ababo mu izo ntambara yaboherejemo cyangwa za kajoriti, ubona ntacyo bamariye ahubwo bahita babademobiliza bakaba batangira kuvamo abo bose usanga bari mu buzima bukomeye cyane. Byose kandi twagumye kugenda tureba twavuga tuti izi iminsi ibiri ukurahira kwa Kagame no kurahiza abadepite na Ngirente byerekanye neza ko umuntu Paul Kagame ibyo twamubwiye birimo kugenda bimubaho. Nguwo araje agiranye ikibazo n'abanyamadini, ntabwo ari ukubera ko afite impuhwe z'uko ngo basahura abaturage. Ikibazo afite ni ubutumwa mu myaka 5 ishize bakomeje kugenda bahanura abantu benshi cyane, kugeza kwa n'uwagize kure akavuga ko izi ntambara za Paul Kagame nimba nta kibaye byanze bikunze zizahitana 3/4 by'abanyarwanda. Wagira ngo ni imikino izi ntambara ashaka kwinjizamo abanyarwanda, yigira amagabo ndigabo. Ariko ntushobora kumbwira ko igihugu cy'u Rwanda kizarwana na South Africa, kirwana na Tanzania, kikarwana n'u Burundi, kikarwana na Malawi, kikarwana na Congo, ndetse na Wazalendo bari Amavubi. Kibazo ati niba Wazalendo ubona barahagarutse ubukana RDF M23/UPDF bari bafite, ibi bihugu nibitangira kwinjiramo bizagenda gute? Cyane cyane ko noneho UN Security Council yatanze go ahead kuri Sadeke ngo ihabwe ubushobozi bwo guhana uyu muhungu mwene Rutagambwa wiyemeje kuzasiga yoretse igihugu. Banyarwanda, Banyarwandakazi, nkunda kubisubiramo ngo mu Rwanda yigeze kubaho umwami w'umusazi akaba n'umusizi, akaba yari Yuhi Mazimpaka. Ibi byo yakoze akaba yari yiciye umwana we mu by'ukuri, nyuma akaza gusimba n'igisigo yise ngo sinzongera ukundi kundi. Yari umusazi akaba n'umusizi akaba n'umwami. Tukaba tubona ko umuntu wita Paul Kagame nawe yarabwiye ati njyewe igihugu nagisanze ari imivu y'amaraso, ari amatungo, nanjye niko nzagisiga. Umugabo ukabona ko mu by'ukuri yarangije gufata abanyarwanda kubabohera mu kintu nk'icyo Hitler yakoze Abadage, aho abantu bose yabumvishije ko bagomba kuzapfana nawe kuko igihe azaba atakiriho u Rwanda rutazabaho, imvura itazongera kugwa, ibintu byose ngo niwe ninde wakoze ibi, niwe ninde wakoze ibi, niwe ninde wakoze ibi, niwe. Ariko ibi byose ubona ko ari rya yozabwonko bakoze mu banyarwanda kubifasha abantu ukabicisha inzara, igice kimwe cy'abanyarwanda ukabandanya mwishwe bicisha inzara, warangiza ukabahungete ku gipimo noneho bagira bakumva ko icyo uvuze cyose avuga ngo ni wowe. Mwabibonye mu kwiyamamaza ko hari aho yageze yajya avuga ngo abayo u Rwanda barabapfumbu, byari ibipfumbafu, bati ni wowe, ni wowe, kandi mu bayo u Rwanda n'abarimo urumva aho ibintu bigeze. Ariko mu by'ukuri umugabo urimo kumureba ku bantu bazi gusoma body language, tukaba tumaze kumenyera umunota Paul Kagame iyo ari mu bihe byiza ibintu byose bigenda neza. Kwa mwabonye ko ino minsi ibiri ukurahira kwiwe ndetse no kurahiza Ngirente n'abadepite yavuze ibintu birimo kuva ku mutima bikwereka ko umugabo imbere muri RPF muri FPR birimo bitogota, imbere mu RDF birimo bitogota, ibibazo birakomeye. Kandi koko Lorenzo message yamuzaniye ni incamugongo. Arabonye ko Lorenzo yavuye mbere ko Lorenzo ajya i Kigali Ramaphosa yabanje kujya kumureba, iyo ni message. Ukaba muzi ko ifadeke Security Council yemeje ko South Africa izayobora uru rugamba go kugamburuza mu kubita Paul Kagame na RDF yiwe /M23. Mukaro mwarabonye ko Ramaphosa abanje kujya i Kinshasa, noneho umuntu bita Lorenzo akaza Kigali afite message ishobora kuba yararemereye mu kubita Paul Kagame, kugeza ubwo yatukanye agatuka izo za Amerika, izo za Komunote Europeyene mu kurahira kwiwe, yibanze gusa mu ntambara za Congo zitemo kumugendekera neza. Ariko aho kugira ngo yabwire abanyarwanda mu myaka 5 agiye kuzabakorera,
ntakinzetse we babwira ko ari intambara kandi bazarwana ngo mpaka ku wa nyuma ngo bakazapfa barwana. Nuko byanagenze rero mwabonye ko n'ubundi no mu kurahiza abadepite ariko byari bimeze, nibyo ngiye gusubiramo, ariko icyaje kuzamo nuko noneho yongeye kwikuma abapasiteri akajya gushakira impamvu aho zitari. Ikibazo ni kimwe ngo izo mana rwose ngo nta kigenda ntabashaka, ngo abahanuzi ntabashaka, ariko mu by'ukuri icyo yatinye nta kindi ni ubuhanuzi bwinshi cyane, kandi abaturage baba bakurikira mu masengesho kuko ntibasigwa, bakavuga ati abatipe bashobora kuba batangirayo ubutumwa bukaba batuma abaturage bancishamo ijisho bakabona ko izi ngufu n'ababeshye ko mfite ntazo mfite. Ibi byose bikaba ibyo tuma tugenda tuzi kandi bizagira ingaruka. Mwabonye ko mu kurereza abadepite mu by'ukuri yabwiraga umuntu bita Rutayisire wigize intyoza no gushaka gusoma ibihe, umuntu bita Programme, bakaba bamuzi ko baba bazi aho bamutera ikinya. Umuntu bita Rutayisire akaba yavuze ati rwose ntabwo ari byo, Kagame ntabwo abizi nabimenye rwose, azahita abihagarika. Atabihagaritse namenya ko ino manda ari yahindutse idasanzwe, yamwishubije ati ndabizi kandi nanjye ntabwo mbishyigikiye, ayo madini ntayo nshaka. Yakozwe turabizi, ni ubuhanuzi bwinshi cyane bwakomeje kugenda mutera ubwoba, aho murimo ubona ko Kagame n'ingoma arimo kugenda barwana n'ubuhanuzi buva kure, buva kwa ba Nyirabiyoro ndetse no kwa Magayane. Hakaba hari igihe hazana abasigari bariya bahanuzi bagiye bavuga ibintu byinshi, byose bagiye bahanura ku izino ntambara Paul Kagame azinjiramo, kandi zikazagira ikibazo gikomeye cyane. Ukabona ko rero noneho koko ubuhanuzi bugiye kugenda buza basubiye ubwa Magayane, ngiyoro ni bavuze igarutse ibwira umunota Paul Kagame bati niba utavuyeyo ingabo z'akarere zigiye kugarura umutekano ku ngufu, kandi bizagira ingaruka zikomeye ku gihugu cy'u Rwanda n'ubutegetsi bwabo. Abanyarwanda bakaba barahisemo rwose, akaba yabifatiye ku gahanga ati Abanyarwanda musigaye mwarabaye indindagire, abadepite indindagire, ndetse abasenateri, abajenerali indindagire, bose abantu bose ni indindagire. Aho yageze akavuga ati ntushobora kuba umujenerali n'umupasitoro, ntushobora kuba umudepite n'umupasitoro, ntushobora kuba umusenateri n'umupasitoro, ntushobora kuba minisitiri n'umupasitoro, ubwo uzahitamo kimwe ujye kuba umupasitoro cyangwa uze mu nzego zanjye. Ati ikindi kandi ayo maturo ndayashakaho. Ibyo mbabwira ngo umugabo umusaza arasara akagwa ku ijambo, umugabo ikintu afite mu mutwe n'amafaranga ati ayo maturo tugomba kuzajya tuyasangira. Ukabona ko mu by'ukuri hari ikibazo atari kuri ayo mafaranga, imyaka izari mirongo itatu basahura ibyo bya rubanda. Koko twabonye ko nakora umugabo afite ikibazo gikomeye cyane, nk'uko twabwiye ngo mu minsi ishize mu kiganiro giherutse navuze n'ishyano ricitse umurizo. Ibi byose ni amaepizode agenda aza, ngenda babwira ngo ibyo twabwiye byose mugiye gutangira kugenda mubibona, aho mugiye gutangira kubona imbaraga za diplomasi, aho mugiye gutangira kubona imbaraga za media, aho mugiye gutangira kubona ko kwiringira ibiturika atari byo Kampala, kuko buriya byose bidafite support ivuye kuri diplomasi bisenye kubireba, uretse kuba azazanira kaga Abanyarwanda nta kindi azakora. Nk'ukurahiza abadepite akaba yijijishije akavuga ati nabonye muri social media ko ngo abaturage b'icyangugu imiceri yabo yaboreye mu madepo birabuza abayigura. Ibi tumaze imyaka tubivuga ukuntu abaturage basarura, byatangiriye mu Ruhengeri aho ibirayi ku gihe cya ibingira wari ushinzwe amakoperative bakeza ibirayi na byeze ari byinshi cyane, bakabateza ibihumbi bakababuza kubisarura bikabira mu mirima, niyo wanabisarura bakagutegeka aho ugomba kubigurisha n'amatoni waba ufite, bamwe abandi bakabangira bahazamo n'amaruswa menshi cyane. Abantu barahombye kandi babizi neza ko baba bafashe amadeni yo kugura imbuto ndetse n'imiti no guhingisha. Ibi byose murabyibuka mu myaka yashize mbere ya COVID gakeya ko hari ikintu cyo guhombesha abahinzi nariya za Cyangugu, bari abantu bari mu bahinga imiceri barabizi ko baba bafashe amafaranga y'amadeni. Ese amadeni ava hehe? Ni muri za banki za Kagame za Beka nayo hose barangiza bakababuza kugurisha imiceri. Ese mu gihe ko byagenze gute imiceri, impamvu yabuze abakiriya nuko hinjiye ya FPR. Usanga Kagame atazi impamvu baba bavanye imisoro ku miceri, nuko baba bagiye kwinjiza iyabo. Impamvu aka kanya Kagame arimo ararira y'ingona
ngo abaturage ngo abantu ngo ntibabizi, twirirwa tubivuga no kuri radiyo umwe tuba tuvuga akarengane k'abaturage abarenganyijwe bagize gute. Ejo uzumva yivugisha ngo bankangondo ya mbere n'iya kabiri ngo impamvu batishyuye abantu ngo ntabyo narenze bagize gute, nta bikorwa atari programme wabikoze, kubera ko kariya gatsiko nababwiye kuri aya ukuntu gateye, abantu bari muri iriya cycle ifata ibyemezo, iriya cycle ikubiye ibyiza by'igihugu, ni abantu bamwe, ni abavandimwe bamwe, ni kana ka mama, ni abantu nakubwira ngo bafite aho bagiye bahurira bose, ntacyo bakora atakizi. Ibi byose tujya tubivuga buri munsi, aho abantu barengana bagira gute, aka kari mu byimisho, kandi ni mu gihe rusi yatwaye uruganda rwa Rwigara agatwara imitungo ye yose, agatwara imitungo ya bamporanyi n'abandi bose, azakubwira ko nta byazi, abacamanza bakora amakosa bagira gute, umuntu utapfuwagamo nta kintu kiba muri cya gihugu atazi, ni nawe wabikoze. Kuri iyo miceri bavaniyeho imisoro kugira ngo bacuruze ya FPR, iyo abaturage buriya bayigura yabureye hariya, kandi baba barafashe amadeni. Ariko mwereka ngo FPR ifite ikibazo, buriya n'ishya niba ryaguye, ntabwo ushobora kuba muri mu butegetsi nurangiza ngo ube no mu bucuruzi. Made in Rwanda birakorwa, bo bakayita ibyo batabifitemo inyungu bakajya kwizanira ibyabo, bakanabivanaho imisoro, barangiza iby'abaturage bigahomba, barangiza ngo nibiteze imbere. Ngiyo FPR bababwiye. Aka kabaye umunsi yije ngo abadepite ngo ntabwo babazi na byabo. Ikibazo cy'umuceri w'icyangugu kimaze imyaka 7 bwa mbere babimye yo kurya, bwa kabiri bakabigurisha ku gihombo bigirimo bibora. Ibi ni ibintu FPR ikora, itangiye kubona ko hari agace gatangiye kuzamuka, wagira ngo ni ibihano cyangwa n'icyo baba barimo. Byarabaye mu Ruhengeri mu Birayi, murabyibuka, bahombye abaturage bikabura mu mirima babuza kubigurisha, none bigeze icyangugu imiceri yaboreye mu mastoke kubera yuko FPR yatumije imiceri yabo bakavanaho imisoro, noneho byagira ku biciro ugasanga iyo batumije hanze n'ihendutse. Banyarwanda nyarwanda kare byose twabwiye ngo ntacyo mutazabona, kwamwe abanyakuru babyo tuvuga tuti nyarwanda ntabwo ari ibicucu ku buryo mwabonye ko mukwiyamamaza birirwaga baza mu buryo butambaro. N'iki ni kwa kundi bakubwira ngo ingoma mbi urayiramya kugira ngo inzizi zagusangeho, niyo kategori abanyarwanda tugezeho. Ariko uno munsi mukuru yakaba umuperezida wa depite kare babwiye ati mu banyarwanda murindindagire, badepite murindindagire, basenateri murindindagire. Ariyo mpamvu umunsi nkunda kubabwira ngo Kagame na FPR dufitanye urubanza, bari abadepite, bari abasenateri, bari abajenerali, bari abakoloneli, bari bose bari mu nzego zifata ibyemezo, dufitanye urubanza. Umugabo nk'abakuru y'abanyarwanda niko bizagenda kose, hari abazabibazwa. Isi irimo irabareba, nababwiye ngo romonde yabaye, isi yabaye digital, ibikorwa byose biri on record. Abaturage mukenesha, abaturage mu curabufuni na buhoro, nabamenyesha ko bose birirwa benjoyinga imisoro ya rubanda, birirwa benjoyinga amadeni bajya gufata hanze, birirwa batwara abana babandi bakajya kubibera mu madiyama mu mazahabu n'ibindi byose, barangiza bakabita mu ndindagire. Ariko nta kintu aba yabahisha, ariko ibi byose kari bigaragaza iminsi ya nyuma y'umunyagitugu. Aho twemeje kubabwira ko abiringiye ibiturika, tukababwira ngo hari izindi nzira 1000 zo kuvanaho umunyagitugu, kandi aho yagutegeye ntariho muzahurira. Ntabwo ntekereza ko Kagame na FPR yiwe bigeze batekereza ko bazaba bari mu bibazo nk'ibi ngibi, nubwo barimo kugerageza gupfuka ngo bidapfumuka. Ariko ikigaragara cyo ni uko amahirwe y'intwari ni makeya. Ibi byose kandi twarababwiye ngo Kagame na FPR yiwe nkunze kubabwira ngo bafite byinshi byo gutanga, bagatanze inda ya bukuru. Hari abibwira ko ari byo tuba tubasaba feva, ahubwo navuga ngo ni amahirwe bagumye kugenda bitesha, kuko hari igihe kizagera n'ayo mahirwe bahawe akayabura. Yambwira mu muryango we mututsiko niza diaspora, nababwira iki? Mugumye mubyina intsinzi, ariko mu mubyina intsinzi ya Hitler wa Afurika uri mu minsi ye ya nyuma. Ibyo byose turabizi. Twavuga tuti ikibazo cyo muri Afurika, cyo muri Grand Lac, ikibazo cyo mu burengerazuba bwa Congo, mu burasirazuba bwa Congo, kigomba kuzakemurira i Kigali, n'abanyarwanda bagomba kuzatera. Twavuga tuti enough is enough. Ariko arabibwira ko ngo bafite ibiturika, ariko ukagira ngo aho babiguriye amaduka yarafunze. Ibyo byose turabireba. Ariko abanyarwandakazi niyo mpamvu tubabwira ngo aho muri mu mashyaka yanyu mukomeze mu pushing muri diplomasi, kuko tugaragariza ko birimo bigenda bikora, kandi mwibwira ko abanyarwanda batarimo kubibona. Naho abiyemeje kuzapfana na PF yabo na Paul Kagame, twababwira ngo
n'iby'igihe gito bitonde kubera ko mu minsi iri imbere hari byinshi bigiye kuza. Iyi ntambara yo ni inevitable kuko turimo turayibona n'ubu ngubu intambara zaramukiyemo uyu munsi ku wa kane tariki 15 haramukiyemo intambara zikomeye cyane aho ibituruka byarimo biturika ibyo bishobora kuba byerekana ko mu by'ukuri tubizi neza ko isaha n'isaha offensive ya Sadek ndetse na Fides na Wazalendo n'abandi bafatanyabikorwa ishobora kuzatangira isaha iyo ariyo yose ku buryo ubona ko na Kigali ariryo mubona ko umuntu wita Paul Kagame afite ihungabana ryo mu mutima aho yari arimo asa n'uwishungura ku Banyamerika cyangwa Abanyaburayi ariko twese tukaba tubizi neza ko umugabo arimo kubona ko intambara agiye kwinjiramo ari finale kwari muri faze terminali kandi agatanga amahirwe yo kugira ngo intambara ibeho nkeka ko batazatinda kubona ko yibeshye icyo waje niba ari abana ba rubanda binjije mu izi ntambara bazatwikirwa mu izi ntambara bakadusenyera n'igihugu ko harakomeye kugira tubabwira tuti banyarwa banyarwandakazi badepite basenateri mugumya kwinjoyinga ibyuya n'amaraso by'abana b'abanyarwanda mugumya kwinjoyinga ibyuya n'amaraso by'abakongomani kuko izi ntambara nta kindi zigamije ni guerre economique ko umuntu wita Paul Kagame agumya kuba umukozi wa imperialiste n'ayo makompanyi za multi corporation companies zikomeza gutwara imitungo y'abanyafurika murabizi neza ko ziriya ntambara zo muri Cabo Delgado nta kindi zishingiyeho ni abanyagihugu basabaga iriya totari y'abafaransa ko yakagombye kujya ibasigira porcentage runaka bakubakamo amashuri n'amavuriro n'imihanda wita Paul Kagame akaba ari umuzamu wo gufasha abafaransa kumya kuvoma gaze y'ubusa batishyura abaturage b'ako gace bimekinga sense ko niba hari agace kavumbutsemo ubutunzi runaka izo kompanyi ziza gutwara ubwo butunzi zakagombye kubanza zigateza imbere aho ngaho ako muntu bita Paul Kagame ni kuvuga ngo ni tipo mu kinyejana cya 21 akaba umwanya w'umunsi wa none ari umurinzi w'ibyo bisambo bya totari by'abafaransa bivoma gaze muri Cabo Delgado muri Mozambique ayo mpamvu mugumya kubona umuntu bita Philippe Nyusa agumya kwisirisimba ikigali mutajya abona ibindi n'ubwo bujura baba barimo no kugumya gufatira runini ba imperialiste n'amakompanyi yabo ibyo kandi nukumya kugenda tureba rero abanyarwandakazi nk'uko tubabwira bati hari abibwira ko ibintu byoroshye ariko umuntu Paul Kagame we yarangije kubona ko uko bizagenda kose iyi ntambara igomba kuba kandi agomba kugamburuzwa yakagumye ku bintu by'ubugwari akava mu izi ntambara akemera yuko agakarita yashikinye kapfuye abo twabanye kuri radiyo umwe muribuka ibintu bigitanye nabwinti bajugunye ikarita hejuru umuntu bita Felix Faci afata bwana na seta zibika abatarumvaga ibyo nshaka kuvuga abo nabwiraga nti Congo Faci yamara muri gere defensive mu ntambara yo kugenda hagari ku mwanzi ariko atamwafront badahanganye ko Kagame yashaka kugira ngo amukururire mu ntambara direct no mu kavuyo atarashobora kumetiriza igisirikare kirimo abatrete kirimo abanyarwanda kirimo abariza ruswa n'iki umuntu udafashe akaba yarabanje gushyira imbere intambara guerre diplomatique ndetse agashyira imbere guerre ya media ndetse na guerre economique bikanamufasha no kumenya gutegura igisirikare benshi baratangiye kumanuka kurangiza amapromosiyo arimo arasohoka tugenda tuyibona ndetse n'ababizi neza ko ibikoresho bitumije bifata amezi bifata meme n'umwaka byinshi bikaba bitangiye kuza icyo cyumweru tukaba twarabonye ko hari n'amadege yandi yaje akomeye cyane iyo ni porogaramu arimo gushaka kwishyiramo yavuga ngo ni bandigabo asohora ziriya za muzinga ngo arimo ararasa yerekana ko ari igitangaza afata abana ba rubanda akabakubita imyenda yo muri tekisi rwo hariya agashyiraho ya matosho areba n'injoro ubundi akaheza zirya mbunda ngo babaye ba special force n'ibiki byose ako yirengagiza ko mu by'ukuri ko byagenda kose rwo ku Rwanda kadashobora kuresista mu mbaraga turimo tureba hariya betubwiye aho zashaka kuzajyamo abana b'abanyarwanda ko twari kugenda rero tubona kongo ikomeza kuzana ibikoresho bikomeye cyane aho ari amadege akomeye akomeza kugenda yinjira ku butaka bwa Congo aho turimo tubona ko Security Council nayo yarangije gufata icyemezo ko Sadek igomba guhabwa ibikoresho byaba ubutasi n'ibiki byose irimo bikwereka ko mu by'ukuri iminsi ya Paul Kagame natacunga neza ishobora kubarirwa ku ntoki nadacunga neza ibashaka kwinjiramo
hari igihe nkeka ko atazamenya ikimukubise mu gihe we avuga ko ngo azarwanaho azagira gute. Tukomeye tuvuga rero tukavuga tuti banyarwanda nyarwandakazi, nibyo mwaramutoye ngo mwaramutoye, ko twe turabizi ko mutamutoye, ahubwo ni Kiboko yavugaga ko hari ya Kigali yavuze ngo agiye kwiyamamariza n'aha ni Kiboko, ikintu icyo ari cyo cyose ni Kiboko. Ariko noneho akaba yavanye agaho ku kunnyo, aho yavuze ati abapasiteri simbashaka, ayo madini ntayo nshaka, ariko icyo barimo gupfa turakizi. Ni ubuhanuzi bwinshi bwakomeje kugenda bumutera ubwoba, kuko bwerekana ko ingoma ya Paul Kagame izavaho kandi ikavaho nabi, igasigaye yose igihugu, aho hari benshi bakomeje kugenda bavuga ko natwe tubyaka n'iby'abanyarwanda bashobora kuva muri izi ntambara niziramuka zibaye. Aho ngaho nkavuga ngo banyarwandakazi, mutekereze, nkunze kuvuga ngo ba jenerali 54 n'abana dufite badashobora gutekereza, tukaba tugiye kwinjira mu ntambara za Paul Kagame n'aba imperialiste n'ayo makompanyi afite nyakuri imitungo muri Congo, bikazashyira ubuzima bw'abanyarwanda mu kangaratete, ndetse n'ibyo bavuga byagezwe bikaba byasenyuka. Kera uri umuntu umwe wikunda, ndetse utanakunda n'abo yabyaye, wifuza kuzasiga asenye n'ibyo yitira ko ariwe wabigezeho. Ariko nk'uko tubizi, twe turabizi ko biriya byose byubakwa n'abanyarwanda, n'ayo madeni baba bafata mu by'ukuri ntabwo bayafata mu izina rya Paul Kagame n'umuryango we, bayafata mu izina rya 14 y'abanyarwanda kandi nibo bagumya kubishyura ayo mafaranga. Ni ikintu bagomba kumenya, ni uko amenshi azishyurwa n'uyu mugabo atakiriho, ko mu myaka 30 50 uriya mugabo ntawe uzaba uhari, ariko abanyarwanda bazagumya bishyura ayo madeni. Ariyo mpamvu abirirwa bishuka ngo ngo Kagame ngo atugejeje kuri ibi. Ibi ngibi reka mbanze mbabwire, ni abanyarwanda babigeraho, kuko nibo nabo tubyaye n'abuzukuru bazagumya kwishyura amadeni, bo baryoshyemo mu madege bahora bigurukira bigendera kwitemberera. Akandi rero tukomeye kugenda tubona ko mu by'ukuri byinshi cyane bigenda biba ibibazo ni byinshi cyane, kandi abanyarwanda bagenda babikurikirana cyane. Akaba ariyo mpamvu mubona ko mu by'ukuri umugabo yataye umutwe mu gatsiko, birimo biratuguta muri radiyo, birimo biratuguta kandi muri Kongo naho intambara mu by'ukuri ntamaze iminsi ntayivugaho cyane, ariko dutegereje imbarutso kandi n'uyu munsi wa none zari zirimo. Ariko intambara nyirizina dushobora kuba tutazi umunsi, tukaba tutazi isaha, tukaba tutazi icyumweru cyangwa ukwezi, ariko igihe icyo ari cyo cyose ushobora kuzambikana, kandi nibitangira ntabwo bizahagarara, ushobora kuzasubira aho byavuye. Kagame warabizi neza ko iyi manda yihaye itazamugwa amahoro, cyane cyane ko abanyamerika banamubwiye, ariko bagahitamo ngo kugumya kunangira no gusuzugura ibyo yabwiwe. Mu by'ukuri tugumya tumusaba tuti Kagame, ufite byinshi byo gutanga, wagatanze inda ya bukuru, ufite byinshi byo gusova, ufite byinshi byo gukingira, wagatanze inda ya bukuru, niba ushaka ko ibyo iyo mitungo yose wigwijeho abuzukuru bawe bazayi kozaho imitwe y'intoki, ko ntacyo byayimaze, usize usenye ibyo witwa ko wubatse, cyane cyane ko ari n'ibyawe, hari ibyo ugomba abanyarwanda kuzishyura, kuko ibyo watwaye bya rubanda ni byinshi cyane, kandi nk'uko abanyarwanda bazakwishyuzwa. FPR iyi ngiyi mubona nta kindi yabahishiye, baturage bahinga umuceri za cyangwa mwihangane, nta mvura idahita, ibi byose bizashira. Bantu bo mu Ruhengeri muhinga ibirayi, nta mvura idahita, mugumye mushikame, kandi ibanga ni ku mutima, igihe kizagera. Banyamutara borozi, inka zanyu zimaze iminsi ziribwa zibagwa ngo zirwaye uburenge, ibi byose ubundi ntirwaye uburenge, si inyama zagurishwa gute? Twaba tubizi neza ko ari isoko bari barabonye rya Paul Kagame nabo bafatanyije, ariko mu makuru dufite ni uko ngo abagiye muri inyama bose ntabwo bishyujwe, n'abishyuzwe bakaba barimo kuburirwa irengero abandi bagafungwa. Ibyo bikwereka ko umunota Paul Kagame ikintu bita ifaranga arimo arishakishiriza ahantu hose, ariyo mpamvu mwamwumvishije ko yavuze ko ngo no mu nsengero agiye kujya asaba abapasiteri kugabana n'abamaturo. Ese mama kuri ritari wa mudiyakoni usoresha utangisha amaturo bazajya bashyiraho umudema iyo barayinjiye, kugira ngo avuge bati niba hinjiye 50,525 kwa Kagame. Ibi byose yabivugiye imbere y'abadepite, ayo tubabwira ngo umugabo arananiwe, umugabo abagumya kumwiringira, navuga ngo ni bya bisambo nyine bigumya kumuriraho bizagirana urubanza na rubanda. Nkunda kuvuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza, nyuma y'ibi byose bariya abadepite bariya abasenateri bose barimo barahira, barahira gumya gusangira
n'iriya ngoma igumya gucucura rubanda, ingoma igumya gunyanyasa Abanyarwanda, ingoma igumya guteza umutekano muke mu karere, tukababwira ngo igihe kizagera kandi ntabwo ari kera muzishyura inka ya Nyangara. Nongere mvuge ngo ntabwo ari kera. Aba bose bari muri cycle, bari muri clique ya Paul Kagame irigwa inyanyasa Abanyarwanda, iri gutwara ibya rubanda, iri gucinyiza Abanyarwanda, iri guteza ubukene mu Banyarwanda. Twababwira ngo igihe kiri hafi kugera mukishyura inka ya Nyangara. Banyarwanda, Banyarwandakazi, dukomeze tubwire abantu ko rwose imiryango ifunguye, haba muri koalisiyo yacu ya MRCD. MRCD mukaba mubizi ko harimo PDR Ihumure ya Paul Rusesabagina, cyumvikana hakabamo na RRM nanjye mba mu bayobozi bayo. Mukaba tubabwira ko MRCD iba no muri rwa rugaga ruhuza abubatsi b'ibiraro aho rwitwa RBB Rwanda, iyo bita Rwanda Bridge Builders, akaba ari urwego ruhuza sosiyete sivili rugahuza n'amashyaka kugira ngo dukomeze dushakire hamwe, dukorere hamwe diplomasi, dukorere hamwe ubuvugizi, tugumya gushakisha igisubizo cy'igihugu cyacu, aho tubona ko umuntu bita Paul Kagame na clique bafatanyije hatagize igikorwa bazagiye koreka igihugu cyacu, cyane cyane ko bagiye kugitwara mu ntambara kandi izasenya igahitana byinshi. Nkuko batumye tubabwira rero, ibiganiro bya Radio Umwe n'Akadashira, dukomeze dukurikirane, dukomeze dukore aho turi, mu mashyaka turimo, mu masosiyete sivile turimo, buri wese ashyiremo imbaraga, kubera ko iki ntabwo ari igihe cyo kwicara, ibihe birakomeye. Tugomba kugumya kugamburuza umunyagitugu n'aba bamushyigikiye bose, kongera tukebura abantu muri diaspora, tubabwira ngo ibi byose mugumya gushishinga no gumya gushyigikira izi polisi z'ubushwanye n'amahanga zo guteza umutekano muke mu karere, ko namwe uko bizagenda kose hari icyo amateka azababaza. Abantu bo muri diaspora tubabwire ngo mwo murabyina intsinzi muragira mute, nababwira ngo izi ntabwo ari intsinzi, ni intsinzi z'ubugwari, kubera yuko namwe muza igihugu kigiye kwerekezwa hejuru y'inda nini, hejuru ya Munyangire, hejuru ya kana ka mama, mukaba mugiye kubona igihugu cyorama mubireba. Nkeka ko aba bose birirwa bashyigikira izi polisi za Paul Kagame n'ingoma yiwe, uko bizagenda kose hari icyo rubanda izababaza, uko bizagenda kose hari icyo amateka azababaza. Ibi byose tuba tuvuga, ibi byose tuba dushyira on record, ni ukugira ngo aya mateka ibiba, ibi biba byose bizagire aho bizasangwa. Ntawe uzitwaza ngo ntabwo ibyo yari azi, kuko tubizi neza ko tumaze imyaka n'imyaniko tubwira Abanyarwanda uburyo Kagame na FPR mu by'ukuri uburyo bayoboyemo igihugu hakenewe impinduka. Baranabisabyeho bakaba barisabwe bakabyanga. Akaba yarakomeje kuvuga ati ibyo ayo Amerika imbwira, ibyo ONU imbwira, ibyo Abanyarwanda bambwira ntacyo bimbwiye, njye n'abantu banjye tuzaba abayobozi inkoni y'icyuma, ntacyo muzatubwira. Ariko akaba yarangije uyu munsi ababwira ati Abanyarwanda murinde indagizi, badepite murinde indagizi, senateri murinde indagizi, bajenerali bakoloneli barabita indindagizi mu gacece mu mashyi ngo ni wowe ni wowe ni wowe. Ibi byose hari icyo muzasubiza umunsi ibi byose bizaba birangiye. Nkunda kubisubiramo ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza, nyuma y'ibi byose badepite basenateri baminisitiri muri mu myanya ifata ibyemezo dufitanye urubanza. Bantu bo muri diaspora muri ya Chilling Machine, twababwira ngo dufitanye urubanza kandi mumenye ko hari iki iminsi izababaza. Murakoze rero, mwari kumwe nanjye François ku buyobozi bwa Radio Ubumwe. Nk'ibisanzwe ibiganiro bya Radio Ubumwe n'Akadashira naho ubutaha turabakunda, kandi mukibagirwe gukora subscribe, share, likes and no gusiga message comments kugira ngo tumenye uko ibiganiro tuzajya tubibagezaho, tubamenyesha ko mu by'ukuri tugiye kwinjira mu bihe bikomeye cyane mu minsi iri imbere. Ntabwo nababwira ngo ni ryari, ntabwo nababwira ngo ni mu cyumweru gitashye, ni mu kwezi gutashye, ariko icyo namenyesha ni uko twinjiye mu bihe bibi mu gihe
kitari kinini cyane, muzatangira kubona ingaruka z'ubuyobozi bubi, muzatangira kubona ingaruka zo kugira umuyobozi nka Paul Kagame wahisemo kuba umukozi w'aba imperialiste n'ayo makompanyi yose yiba imitungo y'Abanyafurika. Murakoze naho utaha. Dukeneye amahoro, dukeneye amahoro.